Ndabashimira ko muneze amatwi. Ngo mwiyise Abanyabrezil, murarutwa n'Abanyamirambo, muranarutwa n'Abanyabyumba. Wowe wiyise Umunyabrezil kandi ukina umupira urutwa n'uw'Abanyabyumba, nta Munyabrezil kurimo. Ikipe nka Black Mamba itazwi, itarimo n'umukinnyi n'umwe uzwi, iraza igatsinda Brezil y'ibyamamare. Ramadani ukina muri APR yaramaze iki muri kiriya kibuga? Bayimani Sajate yagaragaje impamvu Rayon Sport yamwirukanye. Ramadani nawe yagaragaje impamvu APR nawe ishobora kuba igiye kumuhambiriza. Biravuga ko Ramadani mu minsi iri imbere ngo ashobora kuzinga ibirago nawe akagenda, nk'uko ba Aliou Souané, ba Mamadou Sy na ba Lamine Bah bazinze ibirago bagasubira iwabo mu mahanga, bakagenda uwabareyo kandi bakina muri APR. Ibaze ko bakinaga APR ugataha uwabareyo. Brezil ibabaje abantu benshi, bayitsinze ibitego 3-0 mu minota hafi 80 na bitarajya no ku minota 90, bitatu byari byagezemo. Ni ukuvuga ngo bayiteye impaga, irarutwa n'itageze ku kibuga. Mbega Brezil we! Nta Brezil kurimo, umeze nka Brezil ya nyayo nayo yanyaye, yaranganyije na Maroc zikanganya 1-1. Nyamara Brezil abantu bari bayizeye, bakavuga ngo irakora akantu, kumba abakinnyi bayo ba Raphinha, ba Cunha, ba Casemiro bose bagwiriranaga nk'abari imigwira, bakanyura ku migwegwe bakikubita hasi. Brezil, genda, turakubanye ntutubonye. Ndayashimiye. Mutegereze, Imana izaduha imishinga. Kuzisha ubw'inkoni. Iki kirahure se kandi bampaye ikirahure ngo kiresha nanjye? Urabona ukuntu abantu ari abagome, batanga ibirahure accordingly. They give you a glass accordingly. Reba abandi nibo babaha ibirahure birebire. Reba ngo ngewe gifite n'akabuno, reba akabuno k'ikirahure. Ubwo ni nk'akawe. Umva guys, abantu mutabonye akabuno ka Denise kameze nk'ak'iki kirahure. Akabona kanjye aba nta muntu urakabona. Ako kano kaji kaba gasa neza. Nyine wari kwereka abafana akabuno kawe kuri icyo kirahure bakareba. Reba ngo akabuno k'ikirahure gusa. Nyine, Aka ubwo ni akiki. ubwo mureshya. Ndi kweza ngo nk'aka kabuno k'ikirahure ni akiki, navuga ngo gihumeke. Ni ka kantu se kaba ku kibuno nyine. Noneho hari umuntu uze waririmbye, natwe tugiye kuvuga ibi. Ntabwo uzi umutipe witwa Sorumba waririmbye ngo niba ari Ku mwoyo. Umwoyo, ariko ntabwo yavugaga umwoyo, yavugaga umutima. Mwoyo ni umutima buriya. Nyine rero abantu bose baba babifashe. Abanyacyaro bagize ngo ni umwoyo. Tsetse tutaraganira, reka tube seri. Marita, nese bimeze bite? Match uyibonye ite ya Brazil na Black Mamba? Njye ntashye mbabaye, nta nubwo nzongera gusubirayo. Nyamara reka mbabwize ukuri nyine, kumva ngo abantu ngo ni ibyamamare, ni nk'uko ibyamamare bijya bidutungura, ukumva umuntu yari umuntu nyine utakekaho ibintu ari bukore, sibyo? Ukabona akoze ikintu utamukekeraga. N'iriya kipe rero mwavanga irimo ngo abakinnyi b'abahanga ngo bakina mu yandi makipe mu gihugu, ngo muri za peri nahe iriya ya Brezil. Ramadani wakinnye wo mu Mavubi. Ko ni nawe wanyuma utazi umupira. Buriya kariya gahungu kambaye nimero 11 gakina muri Etincelles gahuriye he na Ramadani ko kuri kuvuga? Ahubwo abantu barambagiza akaka ntabwo bajya bakabona koko ngo kajye mu makipe makuru. Nakina muri Etincelles Rubavu, wese uzakabona. Oya, kateye ubwoba, kazi umupira, kagerageje gushaka igitego, ariko abandi bakinnyi bose sha ewana ntabwo bari bafite courage nk'iya kariya gahungu. Sinzi uko yitwa, yambaye nimero 11 gusa, nakunze kumubona. Ayimani. Afite mama we mwiza cyane. Mama we muraziranye? Wenda mukunda, ajya ku gafana iyo kagiye gukina. Wow, ariko disi uwo mubyeyi ni mwiza wa mugani, umubyeyi nk'uwo nguwo. Kandi afite abandi bapeti uwo mubyeyi bakunze kuza gukina umupira nawe. Oya nyine ushyigikiwe erega n'umubyeyi, buriya ni nawe wamuhereye buriya muri academy. Umufana wanjye mukuru ni mama. Niwe mukuru. Noneho famille yanjye natoye episode. Telefone, ufite telefone muri bo bagomba iyo nageze mu rugo ngomba gutoranya top 10 ya video zanjye zakunzwe, nkashyira telefone hariya bakareba. Wow. Oh, Marita. Karame. Ndashaka gusabira abafana abakunzi ba Marita TV Show. Ndashaka kubasabira akantu Danizo. Danizo, akantu ugiye gusabira akemera. Ukurikije match ukuntu igenze, dukoreremo akamenya n'ibi y'umunota umwe. Ijwi ryagiye. Yagerageze, ihangane. Yagiye Ihangane. kubera ubu. Mbabarira abafana utabaterera. Utabaterera. Ihangane. Ukurikije Hari ibyo ufite, hari ukurikije ibyo ufite. Match ukuntu igenze, gerageza ubahe umunota umwe wa match ukuntu igenze. Mu munota umwe uba ushoje. Reka banza nkwe ku gafanta kiwe, aze bakubitire umuzigo. Mari, abafana bawe ba Marita TV Show. Sinari nabasezeranye ko Daniza azagaruka kubareba se? Uretse agacyanze yikuse akokingije. Ata muntu ariko arandabara. Nawe. Ata muntu ariko arandabara. Ndabashimira ko muneze amatwi. Ngo mwiyise Abanyabrezil, murarutwa n'Abanyamirambo, muranarutwa n'Abanyabyumba. Uwo wiyise Umunyabrezil kandi ukina umupira urutwa n'uw'Abanyabyumba, nta Munyabrezil kurimo. Ikipe nka Black Mamba itazwi, itarimo n'umukinnyi n'umwe uzwi, iraza igatsinda Brezil y'ibyamamare. Ramadani ukina muri APR yaramaze iki muri kiriya kibuga? Bayimani Sajate yagaragaje impamvu Rayon Sport yamwirukanye. Ramadani nawe yagaragaje impamvu APR nawe ishobora kuba igiye kumuhambiriza. Biravuga ko Ramadani mu minsi iri imbere ngo ashobora kuzinga ibirago nawe akagenda, nk'uko ba Aliou Souané, ba Mamadou Sy na ba Lamine Bah bazinze ibirago bagasubira iwabo mu mahanga, bakagenda uwabareyo kandi bakina muri APR. Ibaze ko bakinaga APR ugataha uwabareyo. Brezil ibabaje abantu benshi, bayitsinze ibitego 3-0 mu minota hafi 80 na bitarajya no ku minota 90, bitatu byari byagezemo. Ni ukuvuga ngo bayiteye impaga, irarutwa n'itageze ku kibuga. Mbega Brezil we! Nta Brezil kurimo, umeze nka Brezil ya nyayo, nayo yanyaye, yaranganyije na Maroc zikanganya 1-1. Nyamara Brezil abantu bari bayizeye, bakavuga ngo irakora akantu, kumba abakinnyi bayo ba Raphinha, ba Cunha, ba Casemiro bose bagwiriranaga nk'abari imigwira, bakanyura ku migwegwe bakikubita hasi. Brezil, genda, turakubanye ntutubonye. Ndabashimiye. Yego rero, mufana mwiza. Marita rero. Guys, murabibona rero ko Danizo abahaye gift. Abari mu mavuta. Iyo yarayitsinzwe. Yarayinganyije Hari na n'indi tuvuye gufana ngo y'i Rubavu yitwa Brezil, dukoze isoni, idukojeje isoni bya hatari. Twagiye twabyambariye tumeze neza, dore nari nambaye umutuku nkabo. Guys, murabona rero ko nkomeje mbahindurira ibintu byiza. Mukomeze mube amahoro. Kati katinga turakirwa n'abantu bangahe ko babaye benshi? Tuyagara kuriya inyama y'imbuzi. Uriya mupapa niwe nyiri hano, tugire icyo tumubwira uriya. Okay. Dukeneye kurya. Mwadusabira se icyo kurya? Hano mugira iki rero? No. Urimo urabifata. Moto ubwo ni iki? Ukuguru kw'ihene cyangwa se ukuboko kw'ihene. Ukuguru kw'ihene n'abarangaye. Ukuguru ni 13, ukuboko ni 8. Brochette nangahe? 5. Ifiriti nangahe? 2. Nta kindi mugira? Tugira n'ifi ya 12 n'iya 15. Brochette ni 2, batubwiye ko ari 5. Brochette ni 5, zingana ni Ntukatubwire ibintu by'amafaranga menshi kandi tujya gutaka tukarya iwacu turi kuramira igifu, tujye kujya abagore batetse. Ahubwo tubwire utuntu tudahenze. Tugira Ibintu bya 15 n'akabenzi. Ndabikonsoma kandi umugore yatetse mu rugo. Akabenzi k'8. Ndi umusilamu. Ubwo ifiriti ça va, na zingaro. Zingaro se niyigira nangahe? 2. Njye ndya zingaro, brochette isanzwe sinzanye iki. Ubwo wowe n'izingano n'ifiriti. Kameramani watumiye iki? Ifiriti yo twasanga turi babiri, kuko ifiriti ntabwo nayimara njyenyine, abandi ngo nibatumye. Murayisangira muri babiri. Ndayisangira na wabi ifiriti njyewe. Yewe. Kuko nta kindi hano. Njyewe ngiye kurya brochette isanzwe n'igitoki. Njyewe uranzanira zingaro. Brochette imwe n'igitoki. Ibijyanye na brochette ho rwose njye igendera. Na zingaro wapi? Byose ibyo bijyanye n'inyama wapi. Ntarya ku gafiriti, nta kibazo. Ararya Ubwo ku ni ifiriti. zingaro imwe n'ifiriti na brochette imwe n'igitoki. Ikindi Njyewe harya ni agasosi kaba gahari. Ubwo wambatariye brochette, unshyireho na zingaro, turayisangira. Brochette na zingaro ebyiri na brochette n'igitoki n'ifiriti. Ubu uragera Ubwo na kibyibuka. mayoneze. Cyane. Muba mufite mu mutwe. Iyi mayoneze ku ifiriti Ntuzi icyo kiba cyari. Byaba ngombwa na chip na ntuza N'akazi na kawe. ketchup ikajyaho, ariko itabonetse nta bibi. Nta kibazo. Dushaka Murakoze. kubyibuha Dushaka amani ibyibuha, tukazana ariko twagiye nyashi gutaha. nk'izo Sibyo rata. Dushaka gutaha ariko turi kwihuta. Nta kibazo ntabwo.